Uburwayi bwaje mu buhumekero mfite imyaka 5, ubu nyine mfite imyaka 22, ubwo ni 17 nyine. Ubwo ngiye bakimara kumbaga naravuze ngo Imana ishimwe, kuko numvise nyine mvuze. Murori wabo Claudine, 22. Uburwayi bwaje mu buhumekero mfite imyaka 5, ubu nyine mfite imyaka 22, ubwo ni 17 nyine. Ubwo nari mfite akantu mu ijosi, haje nyine abazungu barahapfuka, ubu nyine ni umwuka ubasha gutambuka hejuru, ntabwo watambukaga nyine. Byarambabazaga kuko nabonaga abandi bana bari kuvuga nyine nkababara. Tuzi ko iyo myaka ni imyaka y'amashuri, wigeze wiga? Yego. Byakubangamiraga gute mu ishuri? Nko gusubiza mwarimu, abandi nyine barimo barasubiza, njyewe nabaga nigunze. Ntabwo abana rimwe na rimwe bagusererezaga ngo uri ikiragi cyangwa n'iki? Bamwe banyitaga ngo ndi ikijwangajwanga. Hanyuma nyine nkababara ariko nkabyakira. Bambwiraga ko nazakira, nagiye no hanze biranga, mu Butaliyani. Ukuntu navuye mu hano, navuye hano kugira ngo bazacakire ijwi, ngira abazungu bo mu Butaliyani, hano hari ikigo cya Nitiripa, baza kugira kwitanga, njya mu Butaliyani mamara umwaka. Mageze barambaga, ariko ntibyakunda nyine, ndagumya nkajya mvuga navuga, bashyiramo akandi kuma nyine, bambwira ko nazakira, ndongera ngaruka mu Rwanda, niko guta njya mu ishuri, bashyira mu ishuri ntangira kwiga, ariko bimbangamiye. Naravugaga ariko ntabwo navugaga neza nk'abandi bana. Yego, ijwi ntabwo ryasohokaga, nabaga nyine nca amarenga, washaka kunyumva ukanyumva ku munwa. Bakimara kukubaga noneho ugakanguka, wavuga ko noneho ukumva ijwi rirasohoka. Byagenze gute bakimara kukubaga? Nakangutse nyine numva ijwi rije, deni nyine ndishima, numva nyine ntabwo bisanzwe, kuko ntabwo nyihera umwuka, ndi kugenda numva ndi gukira. Ngiye bakimara kumbaga naravuze ngo Imana ishimwe, kuko numvise nyine mvuze, kubera ari ibitangaza by'Imana.